hari icyo yitwaje hari izindi mbaraga zaba zimurimo njye niko nabibonye naho kibazo cyo mu mutwe cyo ntacyo afite ahubwo afite umudayimoni w'agasuzuguro Ibi byabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu tarikesha tuzukwezi kwa karindwi 2021 ahagana ku isa 9:25 z'umugoroba aho uyu mukobwa wari utwaye imodoka yo mu bwoko bwa Toyota ifite plaque RAF 298B yarageze mu gasantere ka Nyabugogo ahazwi nko ku mashyirahamwe abapolisi baramuhagarika bamubaza ibyangombwa nk'uko bisanzwe bikorwa mu muhanda ngaho kugira ngo ahereze umupolisi ibyangombwa nk'uko yari abimusabye ahubwo atuma umwana w'umusore amazi mu ndobo atangira koza iyi modoka mu muhanda rwagati uko iminota yashiraga niko abaturage bagendaga barushaho kuza gushungera ibirimo gukorwa n'uyu mukobwa ibyo batatinye kuvuga ko yaba afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe abandi bakavuga ko ngo yaba afite amadayimoni y'agasuzuguro njye nari mvuye muri serivisi za banki hariya kuri BK hanyuma asanga bafunze ndavuga ngo reka njye hano imbere kuri ku itarige nasanga hafunguye nigera hano mbona iri yavatiri iraje ifungiye feri hariya itinda kuhava habahaje imodoka ya panda gare umupolisi abaramubajije ati se kuparitse nabi kandi ukamuparitsaho umukobwa aramusuzugura aramwihorera ya modoka ya panda gare yanga gukomeza ngo igende hanyuma aramwinginga umupolisi umwe abonye akomeje kumusuzugura ava mu modoka araza aramwegera aramubwira ati va mu modoka tuvugane ni kihe kibazo imodoka yawe igize umukobwa aramusuzugura ntiyavuga habe nacwa nuko byagenze aramusuzugura umupolisi arangije agira umujinya aramubwira ati noneho soka muri iyo modoka tuvuganire hanze umukobwa avuye mu modoka n'ikiburi cyinshi atari kumusubiza n'umupolisi nawe yararangije gufata umujinya ubwo umukobwa ahita kwafata igipipiri cy'amazi abafunguye imodoka imbere hari imbere abateretseho igipipiri cy'amazi gutya atangiye kwifata mu mifuka bagiye inyuma y'imodoka ngira ngo ni byoroshye tuba dutangiye guhurura ubwo abahaje umuntu w'umusore sinzi ibyo bavuganye umusore aragenda muzaniye indobo y'amazi irimo womo noneho mbona ibintu koko birakaze ndavuga ko ari umukobwa se ko ndi ari umusista reka mwegere mugire inama ndamubwira sister ishobora guca bugufi nkakugira inama niba imodoka yawe yari igize ikibazo ukaba wari wanze kuyitura mu bantu bisobanurire bareba polisi nabo ni abantu nkawe ubwo n'abaturage bari batangiye kumuvugira bati vuga ikibazo ufite wa mukobwa we mukobwa abanciye amazi ndamugana nyamara wica amazi ca bugufi bariya bantu babwiza ukuri ikibazo ugeze ahubwo ahitamo noneho guhita kahanagura imodoka bwangu imbere n'inyuma ukurikije ibibaye n'ibyonesheje amaso yawe nuko mwamwinginze urabona yaba kuko ari muzima cyangwa iby'abaturage avuga bati yagenzurwa nimba adafite ikibazo cy'uburwayi akaba akorwa isuzumwa ubibonye ute njye uko nabibonye n'agasuzuguro natekereje ko nkugurikije uko nabibonye ashobore kuba ari umuyobozi akaba yararenze ku bapolisi bari bamufatiye mu ikosi kuko nanjye namubwiye nti ca bugufi uvuge yuko wenda imodoka ikunaniriye aha uwanze kwishora mu bantu barakumva dore n'abaturage bari kukuvugira umukobwa nca amazi hari icyo yitwaje hari izindi mbaraga zaba zimurimo njye niko nabibonye naho ikibazo cyo mu mutwe cyo ntacyo afite ahubwo afite umudayimoni w'agasuzuguro abantu ibintu bibahanga nanjye bisanze gutyo ariko mbonye umukobwa mwaka ibyangombwa yanga kubitanga kubera ikibazo yari agiranye ngo n'umuntu wari uje ashaka kumuha abagenzi kandi adakora tagisi ubwo amubwira ko adakora tagisi umupolisi rero nawe araza aravuga ati kuki wateje mutiyaje umukobwa rero bamwatse ibyangombwa yanga kubitanga biba ngombwa ko yigira ku modoka atangira kwiyogereza imodoka
Ibi birakwiye ko polisi yakwaka ibyangombwa ukabyimana cyangwa bigatanga isuso nk'iyi? Oya, namakosa kuko umupolisi niba kwatsa ibyangombwa urabimuha. Hanyuma ibindi bikakurikiraho nyuma. Tubonye natwe nyine bibera hano gutya ubibona nawe. Bigenze bite nyirizina kugira ngo bitangire gutya? Mare macya nange narindi mu kazi. Numva baramwe ngo hano hari umukobwa afunze umuhanda. Nange nange muri pose ntambuka mbibona gutya. Ibintu bimaze nk'iminota isaha igera nko minota 20 isaha n'iminota 20 rwose birayirangije. Uriya mushoferi we yanyweye bya biyobyabwenge by'inyamirambo, urabona ko yapfuye ntabwo ari muzima. Ni ibiyobyabwenge by'inyamirambo ubwo ni ibihe? Inyamirambo birahari bya nabyo nawe urabizi. Ntabwo mbizi papa. Nawe urabizi kandi. Urambwira mukuru wanjye. Birahari byinshi cyane, hari ibyo bita byanuza byo byose ni kwa kundi. Barabinywa ariko. Nibyo banyweye bamujyane kumupima kwakira ubarebe. Basanze yabinyweye urabona yahakanishwa iki? Itegeko nyine niryo rifite igihano cyamuhanisha, njye ntabwo ndizi. Itegeko ryubahirizwa? Itegeko ryubahirijwe niryo ryamuhana ikamuha ibihano bimukwiye. Ibintu rero dusanze imodoka ihaparitse hariya, abapolisi bari kumwaka ibyangombwa ariko yanze kubitanga. Twarebe ikibazo afite. Nimba ari muzima simbizi, ubonye ko habereye impanuka zigera muri eshatu, polisi iraje ihagarara nabi, imodoka ibirayigonze, haza n'indi modoka ya gisirikare nayo ibirayigonze. Ubwo rero ibintu bibereye natwe byatuyobeye, twabibeye byari byo. Bamwe bati uyu mukobwa wari utwaye imodoka bagenzure nimba nta kindi kibazo yaba afite cyo mu mutwe, wowe urabyumva ute? Ntabwo ibyo ngibyo sinzi niba ari ikibazo cyangwa uko byagenze, gusa nyine bayikurikirane barebe ikibazo aho cyaba kiri. Urakoze cyane. Impamvu hariya mbona ko njye nari ngiye kuzana ama PS hariya nsanga afande ari kuvugisha umudamu utwaye iriya modokari, ahubwo ugasanga aho kugira ngo amusubize bavugane yifitiye indobo n'amazi n'igitambaro arimo arihanagurira imodoka. Nanjye nkora hariya muri gare hepfo barahamagaye bambwira yuko hano hari umuhungu n'umukobwa bakoze agisida, ariko umukobwa ngo yasuzuguye abayobozi cyane ku rwego rwo hejuru. Polisi yamusabye ibyangombwa ahita yibera umunamba. Yabaye umunamba rwose twese. N'ubu ngubu yayanitse, ahubwo yayashyizeho na bibiri hejuru hariya, sinzi aho yayishyize. Bamwe bati Nyabugogo wagira ngo bahambye umusazi, abandi bati uriya mukobwa agenzurwe nimba nta bundi burwayi. Wowe urabibona ute? Njye ko nanjye nawe bonya ashobora kuba afite ikibazo. Niba atankweye afite ikibazo kiri natirere mu mutwe we rwose, kuko nabibonye. Kubona ari umukobwa w'umusirimu? Ni umusirimu, ariko buryo ubusirimu ntabwo wabibonye utapimye umuntu. Abo hanze barabapima bakabanza bakareba yuko bafite ikibazo. Buriya rero ashobora kuba afite ikibazo, kuko urebye ukuntu yaserereje abantu, ntabwo yagombye kuba ameze kuriya. Ibi bintu bimaze igihe kingana iki? Bimaze hafi isaha irenga. Umukobwa yageze kwa mushumba? Rwose ari koza imodoka nta n'icyo yoza, ahanagura gusa. Shira ko suvesera ahanagura, yongera ahanagura, ngira ngo wabonye ko hari n'umuntu uryamyemo hariya. Ebonye? Nawe uriya bari bari kumwe. Burasa uryamyemo hariya si hajya akamanyera? Papi babikaze. Ibya Nyabugogo ni ukuzajya tubisengera. Birakaze. Abasenga bongera amasengesho? Bayongera. Papa wowe bimeze bite? Niko? Ridanje abantu basi. Uretse gato tuvuga n'abaturage. Uretse gato tutabazanye. Ntabwo ari twe twabazanye umusaza, ngo inkora utanyemeza korona ahubwo. Urabutse urebye uriya muntu byanga byakunda bishoboye kuba abantu banyweye ibiyobyabwenge bikaze, kuko urabona ko nk'ariya harimo umuntu umeze nk'uwapfiriyemo. Umugore nawe urabona harimo ahanagurisa imodoka ariwe ayikubita payipanguza, ayikubita fresheri. Urabona ko ikigaragara cyo basinze kabisa. Basinze? Basinze. Urabona bikwiye ko polisi yakwaka umuntu ibyangombwa kubitanga agahita ahindura ibitekerezo? Oya, ntabwo asuzugura, ni ugusuzugura inzego zidukuriye zacu. Uyu muntu wumva yahanishwa iki? Uyu muntu baragenda abandi bajye kumupima Kacyiru, babande barebe mu bwonko bwe ko ari fureshi. Nibasanga ubwonko bwe bufite ikibazo, araba ari ikibazo cyiwe. Nibasanga nacyo, itegeko rimuhana naryo rigomba kuba rihari. Ibi bisigiriye somo abandi batwara ibinyabiziga? Icyo basaba ni uko bagomba kwa polisi mu gihe bahagaritse, bagomba gutangira ibyangombwa ku gihe, bacyabwira ibyangombwa vuba vuba bagahita bikoramo akabitanga.
murakoze cyane. Sawa nawe urakoze. Gusa nawe munyanye mufite zicyorezo ko mushobora kwanduzanya ahantu ra. Munyanye turazifite cyane reba kuna abantu bacucitse hano. Zimunyanye turazifite. Kandi ari cyorezo cyabaye danje. Cyabaye danje. Cyabaye danje kabisa. Karabona abantu bariho barabyigana cyane. Ewa ni ibibazo kwa kundi. Yampaye nka data. Ntabwo ibyo ngibyo sinzi niba ari ikibazo cyangwa uko byagenze. Gusa nyine bakurikirane barebe ikibazo aho cyaba kiri. Urakoze cyane. Ngo bimeze bite papa? Impamvu harambona ko nge nari ngiye kuzana ama PS hariya nsanga afanda ari kuvugisha umudamu utwaye iriya modokari ahubwo ugasanga aho kugira ngo amusubize bavugane yifitiye indobo n'amazi n'igitambaro. Arimo arihanagurira imodoka. Ari kusafisha. Ari kwihanagurira imodoka. Bamuvugisha se bimeze bite? Nta kintu ashobora kuba yabashubije. Ahubwo bishoboka yuko uriya mudamu afite ikibazo mu mutwe. Ashobora no kuba yasaza aka kanya abantu bakagira ngo aracyari muzima byarangiye. Bajye kugenzura intebe. Rwose bacekinga uriya mudamu ntabwo ari serious. Urakoze cyane. Ubwo twakoraga iyi nkuru uyu mukobwa twifuje kumubaza icyaba cyamuteye ibi nimba yaba yabangamiwe na polisi cyangwa icyo yaba yifuza ku ruhande rwe araducararumira ahubwo akomeza kutubwira ko ibyo turi gukora ngo ataduhaye uburenganzira ashobora kuduhanisha uburenganzira mwansabye bwo gukora itangazamakuru murabihanirwa. Uyu mukobwa waje guteza ubucucike bwinshi bwanabereyemo impanuka zirenga eshatu imodoka zigongana ubwazo abaturage bari bumiwe none haza gukora igisa na kandare aho yafashe umwanzuro wo guhagarara ku modoka ya polisi iyizwi nka panda gare nawe atangira gufata amashusho y'ibirimo kuba uyu mukobwa wanyuzagamo arimo gukamera abaturage nawe ubwe agafata selfie cyangwa se ifoto yiyerekejeho byatunguye abaturage batari bake nyuma aza kumanurwa na polisi kuri iyi modoka ya polisi yambikwa amapingu bahita bamujyana ubwo twavaga muri aka gasantere ka Nyabugogo hari ku isaha y'isaa 10:18 z'umugoroba abapolisi bari benshi bahagaze iruhande rw'iyi modoka banayizenguruka umuhungu wari urimo wasinziriye bigaragara ko asobanura wasomye ku gasembuye aza gukingura iyi modoka nawe yurira moto ahita akuramo ake karenge ubwo twahavaga iyi modoka yari igiparitse aha na polisi ikihari ariko nyir'ubwite bamujyanye andi makuru tuzamenya kwitabwa muri yombi ry'uyu mukobwa n'icyo yaba yagirizwa tukaba tuzabibagezaho mu makuru ya chata BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence papa.